ubuhanuzi buhanura kuzicarana na ntama w'Imana ku nyanja y'ibirahure, dore uko bukwiye gusobanuka ngo ubutayu n'umutarwe bizanezerwa, ikidaturwa kizishima kandi kizarabya uburabyo nk'indabyo nziza z'amarisi zitwa habasereti. Buzarabya uburabyo buzishimana umunezero n'indirimbo. Mujye mukomeza amaboko atentebutse, mukomeze amavi asukuma akadandabirana, kandi mujye mukomeza mubwire abafite imitima itinya bakomere. Se muzi impamvu? Nuko Imana yacu izaza. Icyo gihe impumyi zizahumuka, kandi icyo gihe igipfamatwi kizazibuka, icyo gihe ikirema kizasimbuka nk'impara, n'ururimi rw'ikirangiro dedemanga nk'urwa rushema narwo ruzaririmba. Hari impamvu rero, nuko amazi azadutubiriza mu butayu, imigezi izahora itembera mu kidaturwa, kandi ahari umusenyi wotsa ugatera ibishashi hazaba ubwatsi n'umuberanya n'urufunzo, kandi hazabaho inzira nyabagendwa. Iyo nzira izitwa inzira yo kwera. Abantu banduye imitima ntibazayinyuramo. Izaba rero iy'ababandi, abagenzi nabo baba ari abaswa ntabwo bazayiyoba. Urabizi, nta ntare izaba mu nzira yawe, igiteye ubwoba cyose ntikizayinyuramo. Abacunguwe n'Uwiteka bazaza bagere i Siyoni, bazaba baririmba, ibyishimo n'umunezero bizaguma ku mitwe yacu, kandi umubabaro no gusuhuza umutima bizahunga. Haleluya, haleluya, haleluya. Evangelize Le Monde Pro, serivisi dutanga, dufata kandi tugatunganya amafoto n'amashusho y'ubukwe bwawe neza, ndetse n'ibindi birori bitandukanye. Urifuza gukoresha YouTube, tugufasha kwagura YouTube channel yawe vuba. Ukeneye channel yo kugura, nabyo turabigufasha. Ufite channel ariko wabuze uko ushyiraho ibiganiro, tugufatira amashusho tukakweditingira, ndetse tukanabigushyira kuri YouTube channel yawe mu gihe gito, nawe utangiye kuryoherwa n'ifaranga rya YouTube. Kubifuza ko ibirori byabo birebwa mwako kanya ku isi yose, dukora live streaming. Ukeneye kwiga gucuranga piano cyangwa gitari, aho waba uherereye hose ku isi tubigufashamo utiriwe uva aho uri. Dukorera mu Rwanda no mu Bufaransa. Waduhamagara kuri izo nimero ubona kuri screen yawe. Evangelize Le Monde.
wakoze ntayigeze ibaho kandi ntayizabaho. Duhura n'ibyago turwana n'imyuka mibi ibitugerageza, ariko ubushobozi bwo kunesha byose n'ahandi tubukura ari mu izina rya Yesu. Si rimwe cyangwa si kabiri duhura n'ibyago turwana n'imyuka mibi ibitugerageza, ariko ubushobozi bwo kunesha byose n'ahandi tubukura atari mu izina rya Yesu. Umwami w'abami, umwami w'abami, umwami w'abami, Yesu umwami w'igitangaza. Umwami w'abami, umwami w'abami, Yesu umwami w'abami, Yesu umwami w'igitangaza. Watsinze Satani, umwami, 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 Yesu umwami w'abami, Yesu umwami w'igitangaza. Watutse mu bapfuye, umwami, umwami w'abami, Yesu umwami w'abami, Yesu umwami w'igitangaza. Ukwicyubahiro, umwami, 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 umwami w'abami, Yesu umwami w'igitangaza. Umwami w'abami, umwami w'abami, umwami w'abami, Yesu umwami w'igitangaza. Haleluya. Ese muracyahari? Muzamura ibiganza turebe ko tukiri kumwe. Pastor Shema nije hino hano ureba no bantu tubari indirimbo yitwa Gitare. Baye dusabye kare reka Pastor mwumva ubuhanuzi agiye guhanura kuri uyu musozi. Ariko muzamura ibiganza turebe ko tukiri kumwe. Imana ibaho umugisha, murakoze cyane. Gitare we, Gitare, Gitare we, oh, Gitare. Gitare we, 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 Gitare we. Tumuliza amazi menshi cyane tugwe niba tugwiriye inyuma. Wavuze yuko wamaze uzamuha atazongera Gitare we, Gitare we, Gitare we, Gitare we. Mwana w'intama w'Imana, Ukura w'ibyaha by'abari mu isi, uri gitare gikomeye, uri gitare kitanyeganyega, uri gitare cy'ubwisho, kandi uri gitare cy'ubuhungiro, uri gihome
udukingira ku manywa na nijoro yewe gitare cy'isumba n'abantu we uri wowe ntabwo tuzanyeganyega mu gihugu tujya kubamo nta mugore wawe uza kurabika atumoriza ramurura nawe uzagera kubogoza amarira uzahunika mu bigega inzara ntabwo izongera kutwica imirima izarumbuka ibibariza kuri kisarura tujya kubamo nta mugore wawe uza kurabika atumoriza ramurura nawe uzagera kubogoza amarira uzahunika mu bigega inzara ntabwo izongera kutwica imirima izarumbuka ibibariza kuri kisarura uzaba ubwoko bwahawe umugisha gitare nawe hagati muri twe w'amazi wacu witwa rupfu tuzamuseka tubishime hejuru umunyantege nke muri twe azagira imbaraga nka dawidi umunyambaraga muri twe azamera nka marayika w'imana ubu butayu buturushya ntituzongera kubwibuka ukundi tuzaba mu mazu y'igitare yubatse mu myaka ibihumbi wajuwe icyama nkakubamo areba icyo gitare kiturengera icyo gitare twubatseho ni yesu kristo umwana w'imana ubuhanuzi buhanura kuzicarana na ntama w'imana ku nyanja y'ibirahure dore uko bukwiye gusobanuka ngo ubutayu n'umutarwe bizanezerwa ikidaturwa kizishima kandi kizarabya uburabyo nk'indabyo nziza z'amarisi zitwa habasereti buzarabya uburabyo buzishimana umunezero n'indirimbo mujye mukomeza amaboko atentebutse mukomeze amavi asukuma akadandabirana kandi mujye mukomeza mubwire abafite imitima itinya bakomere se muzi impamvu nuko imana yacu izaza icyo gihe impumyi zizahumuka kandi icyo gihe igipfamatwi kizazibuka icyo gihe ikirema kizasimbuka nk'impara n'ururimi rw'ikirangiro dedemanga nk'urwa rushema narwo ruzaririmba hari impamvu rero nuko amazi azadutubiriza mu butayu imigezi izahora itembera mu kidaturwa kandi ahari umusenyi wotsa ugatera ibishashi hazaba ubwatsi
n'umuberanya n'urufunzo, kandi hazabaho inzira nyabagendwa. Iyo nzira izitwa inzira yo kwera. Abantu banduye imitima ntibazayinyuramo. Izaba rero iy'ababandi. Abagenzi nabo baba ari abaswa, ntabwo bazayiyoba. Urabizi, nta ntare izaba mu nzira yawe, igiteye ubwoba cyose ntikizayinyuramo. Abacunguwe n'Uwiteka bazaza bagere i Siyoni, bazaba baririmba, ibyishimo n'umunezero bizaguma ku mitwe yacu, kandi umubabaro no gusuhuza umutima bizahunga. Haleluya, haleluya, haleluya. Uwiteka
nimusingize Uwiteka abagabo n'abagore nimukingure imitima. Haleluya. Ese hari abantu bumvise mo hano? Hari abantu bumvise ko tuzabura ibiganza? Reka tubaririmbire igitero cya kabiri. Ni nani huyo? Ni nani huyo anayeleta habari njema katika milima na mabonde, atokaye nchi ya Naftali na Zebuloni, akiwaletea nuru yake? Ni yule aliyeumba mbingu, nchi na anga, pia jua, mwezi nazo nyota. Sasa amefika ulimwengu tupumzishwe, amechukua mizigo yetu. Enyi sasa msiuza, shangilia kwa furaha, Bwana anatukumbuka, ametufuta machozi. Enyi sasa msiuza, shangilia kwa furaha, Bwana anatukumbuka, ametufuta machozi. Heri mtu yule anayemchagua atakaye kati ndoa zake. Unayemchagua akakae kati nyua zake, hata vijana watachoka na kulegea, wataanguka kwa mchoko. Lakini wale wanaomtumaini ya Bwana watatembea bila kuchoka, watapanda juu kama tai, waendelee, watakwenda bila kuzimia. Enyi watoto wachanga, mshangilie Bwana. Kina baba na wamama, mkamuribiki Mungu. Enyi watoto wachanga, mshangilie Bwana. Kina baba na wamama, mkamuribiki Mungu. Fashiswe w'ikimenyetso, Uwiteka z'abanuwe, n'amarembo y'ikuzimu, Ikuzimu nayo ntazadushobora. Fashiswe w'ikimenyetso, Uwiteka z'abanuwe, n'amarembo y'ikuzimu, ikuzimu nayo ntazadushobora. Hosiana Fashiswe w'ikimenyetso, Uwiteka z'abanuwe, n'amarembo y'ikuzimu, ikuzimu nayo ntazadushobora. ingabire Fashiswe w'ikimenyetso, Uwiteka z'abanuwe, n'amarembo y'ikuzimu, ikuzimu nayo ntazadushobora. Fashiswe w'ikimenyetso, Uwiteka z'abanuwe, n'amarembo y'ikuzimu, ikuzimu nayo ntazadushobora. hasigaye imwe mukomeze muhagarare, hasigaye imwe bakatubwira amatangazo. Haleluya. Abantu bakiri hano, haleluya. Imana nibaha umugisha. Ikimenyetso cy'igiterane, abantu batangira bakirana bagasoza bakirana. Mama Pasiteri, mama Mushumba w'Ururembo, mama Kevine, turifuza ko waza hano. Igira hino, igira hino. Komeza uyitere uri kuza, komeza uyitere uri kuza. Hosiana ifite undi muhoziyana hano muri Muhoza.
igira hino uterere muri mikrofone mama, igira hino rwose. Umushumba ari mu mirimo ariko iyo haraba hari. Imana nihabwe icubahiro. Suza mu mwanya w'abantu bose basanze twakiranye, ubundi Hozeyana iririmba indirimbo ivuga ngo dufite ibihamya. N'ejo muzazisubiramo muyikirize. Ariko ma mwese mwiyumve mwikaze abasanze twakiranye. Ikimenyetso cy'igiterane batangira bakirana bagasoza bagira gute? Vuga uti iki ni igiterane. Hindukira ubwire uwo mwicaranye umuguru uti iki si igiterane. Oya koje mu biterane byinshi iki sico. Dufite bihamya. Muyiririmbe n'ejo muzazisubiramo. Niyi musoje muzayisubiramo, n'izindi muzazisubiramo, ariko aba bantu barare neza. Muturaze mu bihamya. Muturaze mu bihamya. Nemusoze umushumba araza. Haleluya. Dufite ibihamya by'ibyo wakoze bituma duhora tukwiringira. Imyaka igashira, indi igapfa, ariko Yesu nuduhinduka. Kukwizera ibidukoze isoni. Kukwizera ibidukoze isoni.
dufite ibihamya dufite ibihamya by'ibyo wakoze bituma duhora tukwiringira imyaka izashira ntibizataha ariko Yesu nuduhinduka kukwizera ibidukoze isoni kukwizera ibidukoze isoni amashyi yacu guca nabo hejuru turi kubareba twajya yego twagenda abo bose bapfuye bakizera batarahabwa ibyasezeranijwe babiroraga biri kure bakabyishimira bakavuga ko ari abashyitsi n'abimukira twongere abo bose bapfuye bakizera batarahabwa ibyasezeranijwe babiroraga biri kure bakabyishimira bakavuga ko ari abashyitsi n'abimukira icyo cyatumaga Imana ibishimira ikorwe n'isoni zo kwitwa Imana yabo icyo cyatumaga Imana yabo ibishimira ikorwe n'isoni zo kwitwa Imana yabo amashyi yacu ku mabi ndagira ngo mwigire hino mwigire hino mwigame nanjye mbere muze hano muze muri korali nabo muri korali ingabire bakiri hano baze hano hano muri Hoziyana mutebuke abandi muri ruguru mwegere hepfo hano mu kibuga tugiye guhimbaza Imana ibiganza byacu twagiye tubona icyo Imana ibitegereze tubaha icyubahiro kuri uyu musozi twagiye Imana ihimbazwe kandi twagiye icyo cyatumaga Imana ibishimira ikorwe n'isoni zo kwitwa Imana yabo ikorwe n'isoni izo twongere twagiye icyubahiro cy'Imana Imana ibyitegereze ko tuyihimbaje kuri uyu mugoroba kuri umusozi wa Muhoza abo dukorwe n'isoni zo kwitwa Imana yacu tuzayiringira imvura yaguye tuyiringire ku manywa tuyiringire izuba riva tuyiringire mu bukonje no mu bushyuhe Imana yo guhimbazwa ibihe byose Imana ikiriza muri ubu burwayi ikadukiza ihimbazwe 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 iby'ibiri bikora ibihumeka
ibihumeka byose bishima imana icyubahiro cy'uwiteka imana yacu nicyo cyatumaga icyo cyatumaga imana ishimira ikorwe n'isoni zo abashaka gusimbuka dusimbuke imana yabo icyubahiro cyawe kristo ababyeyi muvuze impundu muvuze uwiteka impundu arazikwiriye tambira imana tambira imana tambira imana mana y'umudiho ni uwawe iki kirimba ni icyawe niwo ukwiye gusingizwa mana ishimwe mana ihimbazwe haleluya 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 amen haleluya haleluya amen haleluya tena haleluya hose yanamujyagazaho hose yanamujyagazaho abashumba bakunda kwegerana n'intama umushumba wacu wa Muhoza itorero rya Muhoza reka batugezaho amatangazo haleluya abari maso haleluya abantu bumva iki giterane cyabaye cyiza mutere haleluya cyane twongere kandi hasigaye imwe amashyi menshi ku mana imana ibaha umugisha imana ibarebe neza reka twakire umushumba w'itorero rya Muhoza haleluya Amen.
imfubyi zose n'umugabo w'abapfakazi amenya batagira kivurira n'abadafite shinge na rugero atabara abashonji n'abakene Yesu n'umwami w'amahoro amatsiko n'urukundo si ibyo
Haleluya. Uwiteka iminsi yose, ishimwe rye rizahora mu kanwa kanjye. Uwiteka ni umutima wanjye uzirata, abanyamubabaro babyumve bishime. Zahimbaza Uwiteka iminsi yose, ishimwe rye rizahora mu kanwa kanjye. Uwiteka ni umutima wanjye uzirata, abanyamubabaro babyumve bishime. Zahimbaza Uwiteka iminsi yose, ishimwe rye rizahora mu kanwa kanjye. Uwiteka ni umutima wanjye uzirata, abanyamubabaro babyumve bishime. Musogongere mumenye ko Uwiteka agira neza. Hahirwa abamugira w'iminsi yose, ntacyo bazakena. Musogongere mumenye ko Uwiteka agira neza. Hahirwa abamugira w'iminsi yose, ntacyo bazakena. Nashatse Uwiteka aransubiza, ankiza umubabaro. Mutumbiriye virwa, mutumbiriye virwa, n'umucyo w'itangaza. Musogongere mumenye ko Uwiteka agira neza. Hahirwa abamugira w'iminsi yose, ntacyo bazakena. Musogongere mumenye ko Uwiteka agira neza. Hahirwa abamugira w'iminsi yose, ntacyo bazakena. Uwiteka aba hafi y'abamutakira bose, kandi akabakiza. Nubwo ibyago n'amakuba by'umukiranutsi ari byinshi, ariko amukiza muri byose. Uwiteka aba hafi y'abamutakira bose, kandi akabakiza. Nubwo ibyago n'amakuba by'umukiranutsi ari byinshi, ariko amukiza muri byose. Uwiteka acungura ubugingo bw'abagaragu, akabakiza muri byose. Abakiranutsi b'Uwiteka
musogongere mumenye ko Uwiteka agira neza hahirwa abamugira w'iminsi yose ntacyo bazagira sogongere mumenye ko Uwiteka agira neza hahirwa abamugira w'iminsi yose ntacyo bazagira sogongere mumenye ko Uwiteka agira neza hahirwa abamugira w'iminsi yose ntacyo bazagira. Haleluya, haleluya, haleluya. Musogongere mumenye ko Uwiteka Imana agira neza. Arababonye neza y'Imana tugira gutya. Hahirwa abamuhungiraho iminsi yose nta na kimwe bazakena. Dufatanye musogongere mumenye ko Uwiteka Imana agira neza hahirwa ababonye neza y'Imana nawe iminsi yose nta na kimwe. Kumurwa Yerusalemu Jentare yo mu muryango wa Dawidi Akingani agira umuntu ukingura Akingura ntiyagira umuntu ukinga Akomoka mu rubyaro rwa Aburahamu Yerusalemu n'umurwa mwiza twahawe Uzamanuka uvuye mw'ijuru ku Mana Yerusalemu ni wo murwa w'amahoro Yerusalemu ni wo murwa w'amahoro
murwa w'amahoro umwana w'intama yabatumiye mwese gutaha ubukwe bwe muri Yerusalemu tuzajya ku mbuto z'igiti cy'ubugingo azatugaburira ya manu yarishwe tuzamadivayi mu bwami bwa data Yerusalemu n'umurwa mwiza twahawe tuzamanuka uvuye mu ijuru ku Mana Yerusalemu ni wo murwa w'amahoro Yerusalemu ni wo murwa w'amahoro Marayika yafashe urugero arapima apima uburebure bw'ubuhagarike apima uburebure bw'umurambararo impande zose z'uwo murwa zirangana Yerusalemu ni wo murwa w'amahoro umwana w'intama yabatumiye mwese gutaha ubukwe bwe muri Yerusalemu tuzajya ku mbuto z'igiti cy'ubugingo azatugaburira ya manu yarishwe tuzamadivayi mu bwami bwa data Yerusalemu n'umurwa mwiza twahawe tuzamanuka uvuye mu ijuru ku Mana Yerusalemu ni wo murwa w'amahoro Yerusalemu ni wo murwa w'amahoro Amashi menshi ku Mana, amashi menshi ku Mana. Barakoze Hoziyana, Imana ibaha umugisha. Barakoze Hoziyana, Imana ibaha umugisha. Turagira ngo mwitegure twumve ijambo ry'Imana, ariko mbere yuko twumva ijambo ry'Imana reka dusabe abaririmbyi naringe kuvuga batatu kandi ari barindwi basigare hano muri Hoziyana. Ntabwo turaje gushaka indi worship team kandi muhari. Iteraniro ryose muhaguruke, iteraniro ryose muhaguruke twitegura kumva ijambo ry'Imana na Jean Paul. Kandi reka mbabwire ntabwo yari inama ngo munatanga ibitekerezo, ahubwo iki ni igiterane kandi iki giterane gitewe inkunga n'Uwiteka kandi tutamutuye amaturo twaba tumwambuye. Nukuri kandi n'umupfumu barayamuha kandi ari ukubabesha. Nkanzwe Imana ivuga bikaba yategeka, Imana ivuga yategeka. Abadiyakoni mutazanye ibiseke Imana yabaha zeru kandi muvuge n'ama kode. Abantu hano hari abasirimu, vuga kode. Kode ni 31 14 14 amaturo asanzwe 31 14 13 icya 10. Imana ibaha umugisha. Abafite amakashi muzane igishitake bayashiremo. Abacuranzi haleluya, abacuranzi haleluya, iteraniro ryose haleluya. Iyo mirindi ni yande, iyo mirindi ni ya papa, iyo mirindi ni yande, iyo mirindi ni ya papa, iyo mirindi ni yande, iyo mirindi ni ya papa, iyo mirindi ndayumva, iyo mirindi ni ya papa, iyo mirindi ni yande, iyo mirindi ni ya papa, iyo mirindi ndayumva, iyo mirindi ni ya papa, iyo mirindi ni yande, iyo mirindi ni ya papa. Iyo mirindi ni ya papa, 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 iyo mirindi ni ya papa,
neza oh yangiriye neza oh yangiriye neza umwami yangiriye neza Yesu yangiriye neza Yesu yangiriye neza Yesu yangiriye neza Uba kungoma ari kungoma yaranesheje urupfu yarumize bunguri umwami Yesu ari kungoma ari kungoma we urupfu yarumize umwami Yesu urupfu yarumize Imana yacu irakomeye cyane ikora imirimo ikagaragara sinyibigirwamana bitavuga n'ibyumwe Imana yacu irakomeye Imana yacu haya ikagaragara sinyibigirwamana Imana yacu irakomeye Imana yacu irakomeye Imana yacu si bayani Imana yacu si dagoni Imana yacu si dagoni Namashibake Imana yacu gake icyubahiro ni cyandewe adabo bagihende abadamu bagihende uri Imana nyamana